Ko wandaya we ngo hari igihe. Hari n'igihe Imana izakubaza ngo igituba naguhaye, mbwira ikintu wagikoresha. Rata wowe ubona utari indaya ishajira? Sha, ndinda y'inkecuru imaze igihe nabavuyemo nsenga, ariko nyuma yaho mbona uburibwe ni danger. Umugabo wabomoje aguhangahe? Umugabo nsweye yampa nk'1000. Ariko kumenya ko purizi waretse gutanga umusuwagege. Si igituba cyanjye se, si parasiti? Kuko ngo abana bakiri bato bari kubakura ku isoko. Reka reka reka, igituba se gishaje n'icy'icyana warungura iki? Niko we ko mbona wihebye, wipfutse mu maso, uri kwicuza iki? Ndi kwicuza ibintu natanze nkahita nandura na sida ngiye gufata. Niko kankwanza we ngo umugabo wariye inyuma iki? Umugabo wariye inyuma buriya ngo inyuma haryoha kubi. Wabibwiwe n'iki se wagashyano? Mba numva babivuga. Okay, ngaho tubwire. Umugabo wariye inyuma ntago ahacika, umugabo wariye inyuma ntago ahava, nawe ejo byarangira kumenya umwoyo. Jacques, ubusambanyi buragutunze? Burantunze, butunze n'abandi. None se ubundi ubarizwa? Njyewe mbarizwa muri clique z'abajama. Abajama mwana. Bitavuze ko abo bajama bandongora. Ngo hatazagira iki? Bazagiye muswera abanyanya kuronga. Yesu we, ubwo Oya, sibaho, barakurongora. Niyo bandongora n'icyanjye do nzakibaho. Ngwiki? Kuki se iki ubaye iki wowe? Jack, ubundi wajya unyuzamo ukanabima. Bime. Ii, uzi ko umutipe ushobora kukimuhata kikamutera ivutu. N'ubundi nsigaye ngira ubugugu, nsigaye nimana. None se dore imvubu we, ko wari ugiye kuntuma kuri Bruce Melody, se nawe kugenda nkamubwira ngo iki? Ukamubwira ko mukunda, ko nashize nkabura aho mbihera. Baby, baby, baby. Bwa mbere urya mayoneze se wumvaga bimeze bite? Umva, njyewe numvaga ari ibintu ntazi, ni ukuri bimeze nk'ibivuta. Dore imvubu, Joyeuse ngo aragushaka, uzajya kumureba akubwire. Ntacyo nzajya kureba muri nyina, uzamubwira ati vava nta gahunda afite yo kujya kumurika muri nyoko. Dore ngo gutega duciringa, kuba yaratutse mama we ntabwo bivuze ko waza kumutuka igitutsi kingana gutya. Nyine iriya mbwakazi igituka Valentina yo kunukira umubyeyi. None se Matsiko, wowe nicyo usaba Abanyarwanda? Nibareke kunuka. Kubera iki se uri gusaba ko bareka kugutuka? Ko nta cyaha nakoze. None se siwe washatse gufata ku musuwagege? Ntabwo ari umwana afashe ku ngufu. Ewe sha, ndabona challenge y'uyu munsi nyishoje, ndi muri comment za Gakuba. 90 iragusoneraho, wowe uri muri comment, ukomenta iki kanyuko? Niko Mitsutsu, uwo murwayi uri kugutesha umutwe wamuretse akipfira koko? Mugerageze. Wenda umwana agira iki? Wenda umwana mubure. Ariko Ariko nagerageje. Wagerageje. Nagerageje, mubwire ngo amafaranga. Ngo ukubite ku iki? Mubite ku ipanu haramba bwati ngiye mfitayo. Ngo cyangwa iki? Cyangwa se niba hari n'umuganga uri mu bihugu runaka, ngiye mbwira ngo iyo ndwara narayirwaje. Ngo yagize iki? Narayirwaje kandi ndayivura irakira. Ubundi se ubwo ibyo byagufasha iki? Byibura byampa inzira nziza yo kubona honce kugira ngo nkugereho nanjye umvurire umwana. None se imbere yarwariye ntarapfa? Asigaranye ijisho rimwe. None se ni uwuhe muntu wa mbere ugira ngo uhereho usaba ubufasha? Umuntu wa mbere ndi buhereho ni Israheli Mbonyi. Ngo wenda ntabwo yabona iki? Wenda ntabwo yabona umwanya. Udezire wawe ngo hari ukuntu aba agize iki? Hari ukuntu aba anyizereyemo. Nk'iki? Umusitari. Ariko Ariko nkabona nta kintu nabikoraho. Ihangane Mitsu. Ama-G The Black wahamagaye kangahe? Ngo tuzakugerere ku murwayi agikora iki? Uzangere kumurwayi urandebera umwana. Nataza se? Uzaze umusuhuze gusa bazi. Ngo azapfe yaragize iki? Azatabe yarababonye. Ubwo se ubwo aramutse atashye byakumarira iki? Byanshimisha. A few moments later. Mitsutsu, dushakana n'ubufasha twaguha, si wowe wivugiye aya magambo? Ah, uragiye bite se? Ugiye hehe? Njye muri muntu Kibagabaga. Ngaho abantu barwaye mubareke bapfe kubera ko Kubera ko iki? Arakugora, akakugorera ubusa, ugasanga n'ubundi arapfuye utanabizi ko ari buke. Ikintu uba ugomba gukora rero ni ikihe? Ikintu uba ugomba gukora gusa ni ukumusengera Imana, ukareba ko yamukiza. Ye muko, wabyumvise ko kurwaza umuntu ari ukumwicisha inzara? Se. Se reka mushyire aka gakoma, wenda ndebe ko uyu munsi hazanze. Ako muga, ibyo ni ibiki? Ni agakoma. Ngo hari uherutse gukora iki? Hari uherutse kutubeshya kandi ari amakanyanga muba mufite ubwo. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ngaribuka iki? Uribuka wa wundi wabo bafunze, ntibamufunze? Mugana ibyo koko baramufunze ra? Ndagusendeka imodoka. Nta kibazo pe. Suzi iki? Sinzi ukuntu ari imeze. Ngo ubu ngubu iki? Ubu ngubu ntabwo ibi bintu ntabwo ari ibirozi. Oya. Akaba agiye gukora iki? Ukaba ugiye kumuhuhurira rimwe ni ibiki katwumvira? Se naroga mukuru wanjye. Ngo abigire iki? Justin sha. Ari bobo bajye fa bitira. Ye mukobwa, ibyo bintu bari gukora uri kubibona? Ese ko mbaye ko mubiriye? Nta muntu urimo. None se ko muri kubirya kandi ari njye umuntu mushyiriye? Ndi kugira ngo nkumvire utazaho ukaduteza ibibazo tugeze mu muhanda. Niko kumenya ko purizi njye ko ni nka software development, ubu nzi iki koko? Ahakoze umugabo ukubwira ngo hagarara, ngo cyangwa ngo nguhene gutya, ubuse nahena gutya. Cyakoze murasekeje nawe koko, umukecuru utanga umupuri. Nanjye ndi umugore w'umugabo, ariko ubu nanjye umpaye 2 rwose twagenda. Ariko Dorokasi nawe ntizeraga muravuga amagambo nk'ay'aba bakecuru. Nukuri ntazabona rimwe. Rega ibyo wambwira byose mba numva ko uri kumbeshya. None se ni nk'iki wakora kugira amenye ko utabeshya? Nimuze mwirebere. Cyangwa nawe umugabo wawe ari gukoresha nk'ibyo bakoresha uriya mugore wa mbere ntwavuganye nawe? Oya, nkishidikanya. Dorokasi, kuki wemeye gusiga Vestina ukajya gushaka umugabo waguteye inda? Igihe cyari kibaye kibi. Ariko Dorokasi, kuva ushatse umugabo kutaragaruka mu Rwanda, ubwo utegereje iki? Ntegereze umwanzuro wa nyir'ibihe. Ese kubera iki bikubayeho byose witabaza Irene? Erega niwe umfatiye runini. Ariko Vestina, ko bateye Dorokasi inda wirebera, kuki wahise witabaza Irene ubwo yakwihorera? Ntiyari kunyihorera nubwo navuze ntongorera. Irene akimara kubazamura mukaba abahanzi bemewe n'amategeko mu gihugu cy'u Rwanda ko muririmba gospel, mwatashye mumubwira ngo iki? Kandi uri ubuturo umubabaro wahinduye amashimwe. Uriya muniga ntabwo arenze tu. Gasubiremo ako kantu. Nyine ntabwo bafite body iri attractive. A few moments later. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Shagenzi benshi biyahuye. Bande yitwa nde? Ibyo avuga arabeshya, arabeshya ibyo avuga arabeshya.